Itindeho. I want to tell you this. Always do what you are afraid to do. Always do what people think that you can't do. Itindeho nitwa Olivier. Akenshi ujya ugerageza gukora bya bindi utinya wita ko bikomeye utakora, kandi akenshi ujya ugerageza gukora bya bindi abantu bakeka ko utakora ngo ushobore. Ikintu akenshi kizagutera kutagera ku cyo utekereza ni ukutigirira icyizere, kwiyumvamo ko hari aho bamwe bagenewe kugera wowe utagera, ikindi kwiyumvamo ko hari ibyo bamwe bashobora wowe utashobora. Aho already watekereje gutyo uba witereye icyizere. Ubundi iteka ikintu cyakaguhaye motivation ni ukumva hari abagupinga ko hari icyo utakora. Ni ukuri uzarwane cyane, nushaka uzabukorera kubemeza. Ndahamya neza nubisesengura uzasanga bikwigishije ko buri kimwe wagishobora wabishatse. Erega ubushake nibwo bushobozi. Itindeho. Ikintu kimwe kizatuma wumva ko udashoboye ni ukwifata ukiclassifyinga cyangwa ukishyira mu gatebo kamwe n'abuzi badashoboye. Mene abo ni babandi bavuga ngo amaboko atareshya ntaramukanya. Why not? Ibaze nanjye nibaze, ese kubera iki amaboko yawe atareshya n'uwo uri gukeka yuko utagakwiye kuramukanya nawe? Akenshi abantu biha intego kandi bakiyemeza ko hari ibyo bazageraho mu gihe runaka, ariko finally bagafailinga bitewe n'ibibazo cyangwa n'imbogamizi runaka. Ibyo bikababera intandaro yo gucika intege no kwiyakira mu buzima babayemo. It's not good. Nta nubwo ari wo mwanzuro. So reka nkubwire, nyuma yuko ibyo wiyemeje utabigezeho, no, please, you're not too old cyangwa se ngo utegure ikindi kintu runaka cyaguheza ubuzima wifuza. Ndetse ushobora no kugira izindi nzozi aho ugeze mu myaka ufite. Ntabwo ushaje, ntabwo ukuze cyane. Please, itindeho winenge, wigaye, numara kwigaya ukosora ibyo wakoze nabi. Uhereho urota izindi nzozi, uhereho wiyemeza ibintu ushaka kugeraho. Never ntuzigere ubwira amahitamo y'uburyo uzapfa. No, never. Kuko ari aho umuntu wese yahitamo uburyo bwiza ndetse iherezo ryiza ry'uburyo azapfa. Ariko birashoboka cyane, kandi ibi ni ukuri ko umuntu wese wagize igishoro kiruta ibindi bishoro, umuntu wese ufite igishoro kiruta ibindi bishoro. Icyo gishoro ni iki? The first and the best capital of your goals to be achieved is life. Life is the best capital. Ubuzima nicyo gishoro cya mbere mu bindi bishoro utekereza. Mu by'ukuri ntuzahitamo aho uzapfira, igihe uzapfira n'uburyo uzapfa, ariko ku bw'iki gishoro uzagira amahitamo yo kubaho uburyo wifuza mu mibereho yawe mbere y'uko upfa. Ibi byashobokera buri wese wabirose, yamara agaharanira gukabya inzozi ngo zibe impamo. Iyo ubirose ugaharanira gukabya izo nzozi ngo zibe impamo, nibwo cya gishoro cya kitazahomba. Ndabakunda cyane, nitwa Olivier. Shalom.